babandi rero baba hanze aha bababeshya bababwira ngo nushatse gutaha bakamubuza ngo buretse ngo ntutahe ngo ibintu biri hafi gutungana ngo bazabanza bavaneho Kagame ryari byanyuze mu yihe nzira se iya demokarasi se iyi ntambara se iyi mbohora umbohore mbohoke nunga komahotse umura maso yanje ngombashe kureba izina rimbahesheje Demokarasi, ntwaro yanjye, nanga nziza, ntega amatwi mwitumire, ku Banyarwanda, dore umwanya n'uyu, bakanguke bwake, dore bakererewe, babwire ko, gukomeza guturama, bitiza umurindi igitugu. Mukomere cyane ndabaramukije mwese inshuti z'amahoro inshuti z'u Rwanda inshuti z'amako inshuti zikunda ubutabera zikunda ukuri amahoro ndabaramukije no kugira ngo uyu munsi tuganire kandi tuganire kuri ibi bintu bikurikira ni byinshi cyane bigenda biba muri societe yacu ugasanga ejo biri biranduye ejo birazamutse ejo biramanutse ejo biratambitse birahagaze ariko niko ubuzima bumeze nta kintu gishyashya u Rwanda rwaravumbuye mu mibereho ya muntu ibiba byose ku Banyarwanda n'ibyatubayeho byose niko isi iremye niko umuntu aremye ari umuntu wose
ibyo bintu birahari hari biba mu mazi isamaki zikabimenya n'izindi nyamaswa ziba mu mazi hari biba mu kirere inyoni zikabimenya hari biba mu ishyamba nyamaswa zikabimenya ahari muntu rero niko bigenda muri iminsi ndabona ko isi ihugiye muri muri biri kubera hano hirya mu Burusiya na Ukraine ariko kandi biriya ntabwo ari igitangaza ntabwo ari ibintu byatuma twibagirwa murabizi neza za nkotanye yo isirangaye ukoze ibigenza nibyo njye mbabwira ariko ntabwo byoroshye nyine ni kuri ya bimeze ni kuri ya politiki koze ni kuri ya abatware bisi bakoze ni kuri ya muntu ashaka kwigarura iby'abandi bantu ni kuri ya muntu yirinda niko rero isi koze wibwira ko dushobora kuba turi mu isi y'iterambere isi y'uburyohe isi y'umuziki isi y'indege ibyo gajuru amazu meza ibikoresho bihenze byo kudususurutsa abayibeshya uko bakora biriya ni nako bakora ibindi ndetse abahanga bo batangiye gushaka isoko intambara y'Uburusiya na Ukraine intambara yo muri COVID byagenze bite ndababwiza ukuri ko ubu bahanga bo bareba kure batangiye kushaka amavideo tuzakora gute ubu hari uwabamaze gutangira kwandika ibitabo areba amakuru yandika chapter naho twebwe iwacu ibyo ntabwo bibaho ndabagira ngo mbabwire ubuzima bwabo bazungu uko babayeho bahangayitse kuva kera bazi kubyaza umusaruro ibiba byose aho abandi ibyago nk'ibabyita amahirwe na amahirwe nyine ku muntu ufite mu mutwe hafunguye na amahirwe ku muntu uba warukeneye akazi niko babyita hanyuma rero ntabwo ndibuze kujya kure hari ikintu kimaze iminsi kimbyiganiramo kandi ntabwo ari uyu munsi kubera iki buri gihe twebwe abanyafurika cyangwa se asasa abanyarwanda dukunda gushaka impamvu aho gushaka igisubizo maze iminsi bavuga ati mako ibyo bintu bivemo rwose ibyo bintu bivemo ariko icyo nshakamo ntabwo abantu bakizi nabwo ngo nzakibona icyo nkurikiranye nzakibona ikibazo bo gihari ni kimwe mfite ibiganiro byinshi cyane muri iki cyumweru tugiye gutangira turi kurangiza iki ngiki ariko mfite ibiganiro byinshi ntibizagire bitungura cyangwa se ngo bimukomeretse ahubwo icyo nshaka ni iki ndabwira ngo wirinde umuntu kukubwira ko ari umwere mu mateka y'igihugu igihugu kiba kigizwe na bene abo bantu abeza n'ababi abatsindwa abatsinda abagwa abahemuka abagira ibyago bikabagwaho inzira karengane niko bimeze ubuzima bwa muntu niko bwubatse buri munsi ntabwo tugomba kujya duhora dushaka ngo uyu niwe mubi ngo gende mwiza wirinde umuntu kubwira ko we ari mwiza mu bibazo byose by'igihugu we aba yivanyeho igihugu akagishyira kuri bariya gabati gerekada nyamara yarari muri icyo gihugu nyamara azaba muri icyo gihugu nyamara muri icyo gihugu nicyo kibazo turwana nacyo buri munsi ibyago twagize rero nuko bamwe buri gihe bashatse kujya bigira special niko nabivuga mbare gukoresha iryo jambo bashatse kujya berekana ko bo nibasanzwe bo n'abantu rwose abaziranenge bo n'abantu ushobora gufatiraho icyitegererezo uwo muntu ni mubi uwo muntu ugomba kumwirinda ndetse ugomba kumwigisha nk'uko iyo ndirimbo yavugaga ngo mbahotse nabohora abandi Paul Kagame batamushakisha nk'uruhindu ngo babandi babahanza ngo babwira ngo ibintu birafi gutungana ubu ntawe bitunganiye si inkotanyi si impunzi si abahutu si abatutsi si abatwa ntawe bitunganiye bose barababaye bose bari kubaza ngo ni iki kiri bukurikire umunsi umwe nk'uko bya bitabo byiranda mukunda kubivuga ngo Imana irema umuntu imaze kurema umuntu iramubwira ati nyamara hari ibiti bitatu ati ikimenyekanisha icyiza n'ikibi ati kiriya cyo mushobora gusoroma mukarya ati ariko kiriya nimuzibeshye nuko rero n'ubundi ngo baracikwa igihangano Imana yiremeye ngo kiza mu nzoka iganiriza Eva ati harya ngo barababwiye ngo muriye kuri kiriya giti ngo
ngo mwapfa ngo ngo ibiki nibiki ntibarababeshye ati soroma uryeho tibaratu ati soroma uryeho ariko ati uzabona kandi no kuri muzarema nk'Imana yamaye nkawe Eva ati Imana ikaduhije ibyo bintu akusoromyeho asanga yambaye ukuri ndeka da no kubyara byaraje ndeka da guhanga kurema bihibiremera impuzu ibyo bambara mu byatsi niba ari ibiki numbaze sinari impare yaratangiye kurema ati muzamenya ubwenge ati Imana Imana murayizi tibarababeshye Imana rero ngo ibyumve wa mugore nashyira umugabo umugabo ati ninde wakubwiye ko batubuje ati reka dati hekenya aho wumve kuri uru butari kuri ibyiza twazemberanye na byano muri ubu busitani umugabo ariye Imana ije kureba byabaye nk'abanyarwanda ati Adamu byagenze bite ati reka ni wa mututsi ni wa muhutu ni wa mutwa ni wa muzungu nibyo duhoramo Adamu we kiye giti kuna kubiye kutazasoromaho byagenze bite ati ni wa mugore wampaye wa mugore yananiye wampaye umugore winda koreka mpa mugore kubagana Imana ngo yikoze kuri wa mugore ati ndarengana ni yanzoka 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 waremye mu rubanza rwacu nuko rumeze iyo tujye gushaka ibibazo ngo dukemure ibibazo nta n'umwe wemera ko yakosheje ntawe ntabonera ko dufite ubumenyi buri munsi y'ubw'inyamaswa ntawemera ko twebwe ibijyanye no guhanga no gushaka amahoro ntabyo tuzi aho bitubona abantu bigira ba special bakakubwira uko ibintu bimeze kakubwira imitekerereze y'umututsi uko imeze imitekerereze y'umuhutu uko imeze abo bantu bose ubirinde ntabwo bazi ibintu barimo ntabwo bazi umuntu ngo niki ntabwo bazi ngo umuntu aho yicaye agomba kuba hameze mako kuri gukora makosa ati jewe makomera kati rwose ujye ubaza abo ngabo bo muri guverinoma ubaza abo ngabo mu mashya kubaze nyamara makosa yanjye arahari kubera ko mpari ntabwo ushobora gusobanura Imana ngo wa mugore Imana yaramugwaye ngo wa mugore irababwira ati muzagumana ahanga uwo mugore yari yagiye yari yatwawe n'inzoka iramushuka uwo mugabo yari yagiye uwo mugabo we yari ari he nicyo kibazo dufite buri munsi duhora dutsindagurana ngo abahutu abatu nicyo kibazo dufite ndetse na wa muhutu w'umuhutu zinaza ko ari umuhutu kuri aya mazuru ya tatu y'amako iyo byanze tuvuga ati turi atireka barakubeje tubiya uriya ni umututsi niko babaye ati bakunda kwigira uku nguko nyamara tukirengagiza ko abo bantu bagomba kuba muri ubwo busitani bw'u Rwanda abo bantu bagomba bafite umugabane ungane ikosa ry'umwe rigomba gufata bose ntamwe ari ugomba kuba muko bikorwa tubireba tugacejeka wa mugabo ariko yagiye Jeanne Paul rwose Jeanne Paul nyamura mumushakishe Jeanne Paul n'ubuhoro mumubwire ko mako yamubaririje maze iminsi ndeba notification nkayibura keretse niba yamburotse gute se kuri YouTube reka ndamubeshyira nirambira hare byose biba tubireba ikibazo dufite n'uyu munsi nuko dushaka kwigira abantu badasanzwe umuntu rwose akakubwira ati wari umupeyiza w'umuturage ibi ntabyo uzi ntabwo ari uko babigenza bariya abanyenduga nibo babi bariya abaciga nibo babi ugasanga nta nubwo tuzi inshingano z'igihugu ngo ni izihe ngubwira abanyagihugu bahora bicana kubera gushaka kwigira abantu badasanzwe ibitangaza abantu b'akarorero ugasanga na wa mutegetsi nawe arakangurira abandi bantu kwica bene gihugu ko bariya ni babi baramenje buriya ni ubwoko bubi ngaho mumbwire umuntu nyamako ndafata mike hano nshaka kukwereka kuriya muntu ari mubi ibyo byo ntabwo ari ibanga muzi ko inshingano zanjye nizo gushakisha abo bantu nyine batuye mu izo nzangano umuntu uzi kwigira henshi tuye ngo barimbure ba bantu bafite umugambi wo kurimbura bene gihugu
ibyo byo sibanga ariko none kuba muri munsi umuntu yumvise ko hagutse guverinoma ashishikarije abandi nyamara ya guverinoma nta kigenda nyamara ayo makosa ya guverinoma ntayerekana ngo agire ibyo akosora gese nemera ko ibintu byose ari mahwi ibintu byose ari sawa hari abantu amakosa agomba kuboneka nabagerageje guhengama abahengura nabo bahengura bahengamiyeyo icyo kiganiro ndagifite ugahengura ari kuhengamirayo ibyo navyo ni ikibazo kuba ari kiduhora dushakisha umuntu dushaka dushaka kwigaragaza ko twe turi ba special ko turi abantu badasanzwe twe ko turi bitangaza ndiki kibazo tugushije ishyano abantu dufite abadokteri dufite abantu bize dufite abenjeniyeri nta munsi n'umwe washobora guhura ngo baganire bavuge ngo iki gihugu cyajya ku murongo gute tutari gushaka mu mwere ni gute amategeko arengera umwene gihugu yabaho ni gute abantu bagomba kumva ko basangiye igihugu wa buri muri wa mugufu wa muremure wabiki kuva ku ngoma ya cyami kugeza n'uyu munsi nicyo kibazo niwe muvu mu Rwanda rufite kutumva ko hano hari abantu amakosa agomba kuba hari ko bagomba kuyakosora nta wigize umwere icyo akaba ari ikibazo gikomeye cyane ntabwo rero gewe muri iminsi ibinshishikaga ari kuvuga ngo abanyarwanda ngo yango dushakemo ngo no twese ibibazo twateje ni ibibazo tugiteza kubera ko ntituremera ko gukosa bibaho ngo twirinde amakosa dushakire hamwe umuti ahubwo dushishikarwa no gushaka ngo uriya niwe mubi bariya rwose bariya umuntu agafata kadere y'amazina y'abantu agafata kadre y'agace k'ahantu ukajya gushakisha amakosa kubanda ari kudashobora kwireba ibintu byose ni bibi bose ni babi mwiza ni jyewe icyo akaba ari ikibazo buri gihe mpura nibaza nk'abantu kubera iki ko ari ibintu biteye ubwoba gute umuntu yigira intungane abandi bose akabita ko ntacyo bashoboye gute kubera iki dukomeza gukwepa amakosa nibyo mvuga niba umuntu ari umwicanyi kubera ko tuzi ko natwe turi ibintu ntazemera ko ari umwicanyi azi icyo tumushakira nta muwe nta mbabazi nubwo yakwisura bati ndisura se ubundi ziriya nyamaswa icyo zishaka kumenya ni iki zishaka kumenya ko nakoze ibyo bintu nyine zinyice nta kigongwe niba umuntu yaracitswe akavuga ijambo akenshi nkunda gushimira Imana kubera ko buriya mujye mwubaha abantu bakora ibiganiro live mujye mwubaha kubera ko iyo rigucitse riba rigiye kurigarura biragoranye kandi muzashimira umuntu ujya muri live akaba ati aha ndibeshye rwose mumbabarire ari nacyo nshimira studio umutware kubera ko kugira ngo ibe studio ntabwo wajya kwita ikintu studio uzi neza ko uri kugutayanjwa studio ni ukuvuga ngo haberamo ibintu byinshi urugero nka studio z'amafoto ni ukuvuga ngo ntabwo ari foto z'umuntu umwe haza umwe undi akaza ukuvuga ngo muri ya studio haberamo ibiganiro byinshi cyane ni ukuvuga ngo rero utari umuntu ukurikiza amahame y'umwuga ntabwo wava ngo ufite studio y'umuziki cyangwa amafilimi ni ukuvuga ngo uyavaho n'undi akaza agakora ibye kuko ngo aho hantu nuko haba hari ubunyamwuga niyo mpamvu ngo mutunyomoze jya buriya nkunda gukurikirana nk'abanereka ndebe ntabwo bashobora kurenza ingohe ijambo ritambutse aravuga ati aha bimeze bite naho ibindi bibera ku yandi masheme cyangwa se ngaha ku gitekerezo cya mako ibitekerezo bya mako ni byinshi nshobora gukosamo ariko nanone kugira ngo nikore nzane ibiganiro mbibashyikirize nari kodinze nk'uku ndi kodinga narangiza sinumva ijambo navuze cyangwa sincurange ngo numve aho nanyereye ni ukuvuga ngo ibyo mba navugiye hano byose mba nabikoze kimakusudi mba nabikoranye umugambi ntacyo nishinja nibyo nashaka kubashyikirizaho abakora muri Zoom rero mujye live mujye mububaha ikindi mubabariye kuko ijambo ushobora kunyerera
ugakubita ijambo hasi ariko ikigano cyari bateguye ubundi ukabona kikugezeho mbere yuko gisohoka ukimara kunyerera ku ijambo ushaka gusomuka batari kiri ijambo nta kuntu nshobora kurikosora cyangwa rivanamo niho bitandukaniye bango ibimba mashikiriza nibyo byo nibyo mba nateguye ntabwo ari ukubeshya ngo uvuge ngo ejo nzaza ngo mvuge ngo sorry birashoboka nshobora kwibeshya nkumva ko ijambo ritaremereye wenda se bakambwira ati iri jambo akoresheje yinyungura amagambo ntikwiriye nibereye ntabyumva ariko muri gihe numvaga ko nibisanzwe kandi ari ikintu kiremereye aho rero nagira ngo mbabwire ngo koko dukomeze dushaka umubi aho gushaka umuti umuti na urama umuti ujyana ku mahoro mbafite ibiganiro rero bitandukanye n'inshobozwa ndabibagezaho kandi niyo gahunda mfite ariko mwumve ngo irindi y'umuntu za kuguhera kubwira ko we ari umuziranenge cyangwa se akaza kubwira ko we nta kosa na rimwe umuntu ndamwirinda uyu muntu simbiza ntera ubwoba umuntu udafite uruhare na rumwe n'umuntu utaravukira muri kiriya gihugu baba arabavukira hanze no mu gihugu bose ibibazo bibayeho kuko nibwo busitani bwacu umuti ni uwe tuwushake gute twese dukomeze twitane ba mwana nagiye ku isoko ry'Abarusiya mu by'ukuri byari binjyanye kwa kureba ngo menye bitwaye gute se barafunze ko mboni si yabamere amenyo nahageze rero ndareba ahubwo igitangaza kiraba kubera ko nahageze mbwira umukecuru wari ndamwa nti ati wihangane niko isimeze ni kandi ibintu bizatungana ngira ngo nige mwira burukunda kujyayo nabandi bake cyane ubwo aranyikiriza ariko yarari mu majune kandi mbere narageraga bakisha ko batikirabura nibi bisatsi bakagira ngo ni kintu cy'ikibande ariko nahageze ndamuhumuriza mbona biramushimishije abarusiya bakize hamwe aho bari nta babaye badasigana atari babandi bayiprona bari kumwe bose urabona ko bari bose barabona ko hari ikintu ariko twebwe ubwibazo nk'ibi bibayeho ngo tujye hamwe reka da uriya mako niwe munyamafuti uriya ka niwe munyamafuti uriya ma niwe munyamafuti nta ruhare rwa mako rurimo mu byabaye oya n'umwere ikirero akaba ari ikibazo umuntu utazi igihugu umuntu udashobora kwifuriza ineza ejo hazaza buri gihe ahora yita abandi ko ari abanyamafuti bati to rutarimara abahutu ni kuri ababaye abandi n'abatabatutsi terekada atireka reka reka ati batutsi atireka ati ufite umugore w'umututsi ufite umugirlfriend w'umututsi reka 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 banze umenye umuntu ngo imigambi ye ni iyihe ese ashaka amahoro ashaka ubumwe yifuza iki ibi bintu rero twamize ibituniga twamize ibitwihima eh nuko kwa runakuvuza wakiriye kuri studio reka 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 nuko kwa runakwamagaye muri reka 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 uwo ngo no mu byukuri mbwira naka kanya nibyo navuze bona bakagame bose tugende tuvuga ko ari babi kurushuko tumeze abana bakayibanda bose tugende tubite ko ari babi bambonye umutwa tubite ko ari babi bahabyara imana babizi mungu n'abandi bazaza imitekerereze migufi cyane yo kudashaka igisubizo tugashaka ahubwo impamvu umuhanga rero navuze ngo ninde ushobora gushyira ibintu by'iwacu hamwe adashatse nkunzi adashatse umwiza agashakira igihugu murongo uwo ngo niwe muhanga hanyuma rero ntabwo ngiye kubatindira reka ndangiriza ahangaha ubundi mukomeze kandi mume commentaire zanyu mumbwire niki twakora ho kujya dora twigira bere niki twakora kugira ngo igihugu gisubire ku murongo murakoze rero mugira amahoro imana umukunzi wanyu makosi mbagiye kure naho mukanya ubwo imana ndutiza karyo turongera dushake igisubizo gushaka umubi aho gushaka wateje ibibazo tubigira ibyacu ibibazo byarabaye ni ibyacu ibisubizo tubishakire hamwe bye.